Gardien aba yumva ballon ari buyifate. Si ibyo tubabwira. Umukinnyi ati: "Nakurebye, ballon yose uko nayikoraho naguteye icyitwa ishoti. Uriya mupira ushoboye kuwugarura kimwe mu ngingo nka nyababyeyi zikavunika." Iyi ni ballon batera kuri gardien, uyireba ukubika umutwe gusa, ibizungu bigafana koko. Rebera penaliti hano mu Rwanda habura iki? Abandi bana bafite impano. Dore ukuntu gardien yirapa, umukinnyi agatera sasanike. Ariko aha mu Rwanda ubanza umushahara ukiri muke. Ese Rayon ko bayihaye amafaranga ejo bundi, ikavuga ati: "Twe ku mafaranga hagwa n'umuntu, icyo tuba tubura ni amafaranga." Mwakoze kudutega amatwi, reka mbabwire ngo mwakoze.